Nshobora nkubwira ingeso ya Kigogwe, nshobora nkubwira ingeso ya Kigogwe, nagize ikiringo ari nge uzirima, indarutwa naziriwemo burira, indarutwa naziriwemo burira, maze ubwire busanga nk'izihagazemo, maze ijoro ndiraraho naruhigwa, buciye abyaye ikinyana kinini. Ijoro ndiraraho naruhigwa, buciye abyaye ikinyana kinini, natwe twayiremeye ikinyove. Igihe bubaye ari mu museke, nibwo nabonye se wa Purensi, ariko asanga nararanye na Ruhigwa, twakoze igishamu turandurukana. Ye mureke mbaganirize nabikeneye, nza mvuga ngo hagati y'ubwase bagisha n'ubwazo, ku manywa ntashoranye imbanzamihigo, amaze ngo jeje umunyu uziwunga urusebwe, ariko hagati y'ubwase bagisha n'ubwazo, intarutwa zegukanye ikizami, bateye taje igera mu kwazo, igikuyu cafashe rusagamba, bateye taje igera mu kwazo, ikibara cyafashe rusagamba, inzuri zaguze imbogo ndikubeshya, n'imbabazi ngo ndikubeshya, izo nk'abazazibaze gapira, cyangwa bazozibaze rukundo, inzuri bazipimya ziragiye, batera taje igera mu kwazo, intarutwa zegukana ikizame, hagati y'ubwase bagisha n'ubwazo, no muri bene Runyoni bose, intarutwa zegukanye ikizame, maze amasiza zirayagabana, zirabona zegukana ikizame. Nimba ni nziza reka nkubwire, hari ubwo nazongeye ari ni munsi, hari ubwo nazongeye ari ni munsi, nari nazishoranye n'umusaza, umusaza uje uviga icanga, icyo gihe mugandira rutabangama igisambo, ndamubwira ati umugezi zitanywereye mu masoko, zija zibanza kuwirozanga, ndacuma nshorera ku kivumu, ajya mu masoko ya Gatabangoma, amaze amaso y'inzobe ishima umugezi, imanzi ishinze umusanda avuguta, mbonye zishimye umugezi zose, n'amara ndazongera ndazishora. Icyo gihe mbonye zijuse inkundura, ariko ndazisuzuma ziba zose, ariko nsanga zijuse inkundura, ndavuga ngo nta kitavaga amakamirane, naho rubera ntwariza ni ibisomero. Indarutwa n'amajigija zose, zirimo inka zisangiye se z'amahame, n'inka zivukana z'ibihinza, n'inka y'imbuga y'igikuruwazi, imbonera n'uruja mushya runini, ni n'imbuga y'igikuruwazi, nayo imanzi n'umutwe mushya rinini, ubujo bwayigize ruremaza kandi ntikigondegwa irimanurira, none ubu ntabwo yari yakubitwa n'indamage, nta nubwo yari yaraswa amazi burane kuri gatorezo yarasoraga. Reka mbashengera ko gashengo, ikivura cyaraguye nticyazititiza, nanjye kinyagiye sinakonja, ubwo nota umwuka w'imbere abagabo, nimbomu ntabwo ari ibikono mu mwanya, uzobaze ndayambaje twari kumwe, ikivura cyaraguye nticyazititiza, ahubwo mbona giteye ndekwe gucumba, igihe bibaye nimugoroba ndayambaje ndamubwira mugenzi wanjye ngo uyu ni umwaga ntakinubwa, Ati ntago nokinubira indekwe na nyina cyangwa ngo ntonganye inshoza mihigo, ariko nta nubwo njya mbeshyera rubyirukana cyangwa ngo ngwire rukebe ibikono, ni kuko ntotonganye inshoza mihigo. Nizina nuko mbabyiniye ku rundi rugagi, sinzokuninira nzokabyinira. Ntarutwa n'amajigija zihari, cyakora nziza zifite abahanyi. Ndamukunda se wa Purensi, kandi nawe n'umuhanyi wa zose azarukundo ndetse bikarusha. Nkunda ko ari abaguguye bazizi n'umugambi turawujyana, tujya tujya inama tukaragirana. Niko ngubwiye se wa Purensi, amahoro muri iyi nzu uragatunga.